urwandiko kutugarurira icyiza twanyazwe icyiza twanyazwe irabihebye n'abacitse intege ibyiringiro byo gushibuka ibidashobokera ibidashobokera.
nubwo twahuye n'inzitane uturi
nyemera buri muntu wese uri muri iyi stade avugiriza Imana impundu kubw'imirimo yakoze. Iyo wibuka yose ongera rwose wivugiriza impundu yakoze imirimo idasanzwe. Niba bigukundiye uhaguruke ku maguru yawe, tujye kwitiza amagambo y'umusizi. Niwumva hari icyo bavuze gihwanye n'amashimwe ufite, ntiwifate, uzamura amaboko yawe umuvugirize impundu. Amahanga yose arabibona Bwana nziza shima. Mana ushimwe utanga amahoro, u Rwanda ruratemba mu mahoro, kandi myibutsa amahoro si amahaho. Ni Yesu. Abanyarwanda turahamye, dufite ibyiringiro byo kubaho, dufite intumbero, turakora kubera Imana gusa. Mana nziza shima, Bwana nziza shima. Mana ushimwe wo muri bikomere, imitima yari yaratonzwe n'umubabaro, warayicyamye urayikesha, biratemba mu akanyamuneza, none iteraniye yawe gushima. Niba mu Rwanda shima Imana. Nawe nsubikiye hanze asubira, ndasaba kandi mbasabira mwe mwese munyumva, amahoro nadutere kwiyonona cyangwa dutera guhorwa, ahubwo duhore gutushima Imana. Imana y'amahoro ibawe kurama, dushima Imana kuko twateraniye hano rwose, kuko Imana niyo yonyine itumye tubera uko tubageze none. Kugira amahoro. Twivugirize impundu twese. Ndavuga intara y'Uyuda baririmba rwaye z'intwari rwivugira mu gituza cyananiye abagambanye y'Uyuda ziratindikanwa amahera. Aho haleluya, Kristo Yesu akuzwe, Yesu ashimwe. Suriza mugenzi wawe mubwire ngo kaze neza mu gutaramira Imana mu muco wacu. Musuhuze. Nitwe duherutse kugusaba uturindi, warabiduha Suzano nena kugira ko twe na tuti ase nitwe duherutse uduha amahoro uturindira ubuzima, warabiduha urabyuzuza, none natwe twaje kukubwira ko twe n'abacu dushimira. Urakarama amazina menshi ku Mana, ni wowe rutare rwanjye, Mana yanjye, ni wowe niringiye, koko nzaguhanga amaso buri gihe, gusaba imbaraga maze twese. Ni wowe rutare rwanjye, Mana yanjye, ni wowe niringiye, nzaguhanga amaso buri gihe, gusaba imbaraga maze sinijyano. Haleluya, haleluya, kubera iteka wateye
Yes. Rebera umuntu muri kumwe umubwire ngo ntacyo uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe. Haleluya. Murebe umuririmbire gato umubwire ngo ntacyo uzaba ndi kumwe nawe urarinzwe. Ntacyo uzaba ndi kumwe nawe. Wamuririmbira ntacyo uzaba. Ntacyo uzaba. Ntacyo uzaba. Imana ibamugisha twagiye.
duhereze umwami w'abami icyubahiro. Haleluya, haleluya. Yesu watuteri mana hashi Yesu watuteri mana hashi Kuri
amavuta y'igiciro cyinshi yavuze inguma zose nari mfite yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi yavuze inguma zose nari mfite yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi yavuze inguma zose nari mfite imubo yanyuzeho abaye agira urukundo aranyomora arangiza ishuri neza yanjye yose imubo yanyuzeho abaye agira urukundo aranyomora arangiza ishuri neza yanjye yose yanyomoshe amavuta y'igiciro cyinshi yavuze inguma zose nari mfite yanyomoje amavuta y'igiciro cyinshi yavuze inguma zose nari mfite yanyuzeho babaye agira urukundo aranyomora arangiza ishuri neza yanjye yose nanjye ndimubo yanyuzeho babaye agira urukundo aranyomora arangiza ishuri neza yanjye yose haleluya turacyari kumwe
mubabaro wongeraho ubungisha utanga uruzuye nta mubabaro wongeraho inyoni zarorotse mu kirere amafi yo mu nyanja yaragwiriye inyoni zarorotse mu kirere amafi yo mu nyanja yaragwiriye wibaza ko bikunda kurusha umuntu bigatuma uzimera inshuti zawe wibaza ko bikunda kurusha umuntu bigatuma uzimera inshuti zawe wibaza ko bikunda kurusha umuntu bigatuma uzimera inshuti zawe Hallelujah. jewe mu bintu nize mu mashuri imbaraga z'Imana ziri hariya. Hallelujah. Hallelujah. Imyaka yahembutse Amen. nahoraga njya kuvuza amashimwe y'abandi arebera mu madirisha abandi bati nahoraga Njya kuvuga amashimwe y'abandi. Arebera mu madirishya abandi bataba. Nahoraga njya kuvuga amashimwe y'abandi. Arebera mu madirishya abandi bataba. Yesu tarabanyura ku rutare araza azura
hino Christian igira hino hari abantu muri mwebwe bigeze kuba abavumvyi none Yesu ntiyahinduye amateka karaga cyariya hafi bose babayeho abavumvyi ahangaha hari abantu babayeho abavumvyi ni bose nahoraga nje kuvuma tarebera mu madirisha abandi batamba Yesu tarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byasure nahoraga njya kuvuma amashimwe y'abandi ntarebera mu madirisha batamba Yesu tarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho indirimbo yanjye yarimanutse ageze mpinduka urugero rwiza rw'uwataha inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfite amasezerano atabarika wampaye Zaburi ndirimba siya Dawidi Zaburi ndirimba siya Benazambi mutima ayizaje zituhamya igene iyi ni zaburi noneho duhuriyeho twese nk'abanyarwanda iyi ni uku tumeze ahangaha ni ukubera ari umutekano wa bino bintu biri ahangaha twari kuba twirutse muri iyi mvura mu rwego rwo gushima Imana ntabwo twazana furesheri zimeze gusa ngo tuzitahane ni ukubera umutekano wa bano bantu b'ibyuma naho ubundi twari kuja mu mvura n'ubundi bamwe twavukiye mu cyaro mwebwe wenda muri abo mu mujyi inkuba nazo zihimbaza Imana siyo yaziremye se si Imana yaziremye papa si Imana yaziremye inkuba zikubite amajwi yacu aririmbe ababishoboye tuvugiriza Imana impundu numva sanga tugiye gusirimba gatoya gusirimba gatoya abacuranzi ngaho nimubanze mukora icyo umwuka babwira mwumvikaneho mu masegonda 3 mukora icyo umwuka babwira nawe ubyinira Imana yawe aho uri
Gufata umunota umwe humvikana amajwi yacu muri iki kirere utoranye neza iki imyaka 30 ivuze ntago yabura ijambo avuga muri iki kirere. Reba mugenzi wawe mwicaranye umubwire ngo imyaka 30 irashize tugomba gushima. Ngaho zamura ijwi ryawe amajwi yacu aracyari hasi. Nicyo cyakuzanye inshuti yanjye. Reka bari hano inyuma baririmbye turi kumwe bakozi b'Imana munyemere duhaguruke dushima Imana. Muhaguruke mwese ndabasabye. Buri muntu wese wicaye nahaguruke kubw'imbabazi z'Imana dushimiye turebe. Ngaho zamura ijwi ryawe umunota umwe gusa turongera dutambira Imana. Mwami Imana turagushima. Turashima imirimo myiza wakoze. Turashima ineza yawe twabonye. Imyaka 30 irashize. Watugiriye neza. Ntitwabyina gusa ngo tureke gufata umunota wo gushima izina ryawe. Ni wowe dukesha kuryama tugasinzira. Ni wowe dukesha amahoro dufite. Ni wowe dukesha aho tugeze. Buri ntambwe dufite twafashe umunsi nk'uyu ngo tugushime tukubwire ngo ni wowe tubikesha. Zamura ijwi ryawe dushime. Turi benshi rwose zamura ijwi ryawe ushime. Come on, imvura ntikurusha imbaraga twagiye. Ndakwinginze at the sound of my voice. Zamura ijwi ryawe tuzamura ishimwe ry'Imana yacu. Muri stade amahoro twateranye dushima izina ryawe. U Rwanda rwose hirya no hino turagushima. Turavuga imirimo twabonye.
turavuga ineza twiboneye, turavuga amahoro dufite, turaryama tugasinzira. Si uko byahoze turabigukesha Mana. Ndagusabye rwose nawe zamura ijwi ushima iyo Mana, nicyo cyatuzanye. Come on, raise your voice, raise your voice. Mami Mana, twaje kugushima, twaje kuvuga ineza yawe twabonye, twaje kuvuga ineza twiboneye, twaje kuvuga imbabazi zawe twabonye, twaje kuvuga Mwami wanjye kutugukesha rwose. Turagukesha ubuyobozi bwiza, turagukesha sekirite. Uwiteka atari wowe urinda umudugudu, abarinda bose babaruhira ubusa. Tuzi neza ko ariwe washoboje abayobozi bacu, niwe wadushoboje Mwami Mana. Turagishimira, zamura ijwi. Muri ibyo ngibyo ushima Imana, nyemerera usanga umuntu uri iburyo bwawe n'ibumoso bwawe, umubwire nk'umuvandimwe, umubwire imirimo uzi neza Imana tuyikesha. Imana yamweretse neza, kandi nanjye ibyo namubwiye Imana yanyeretse neza. Haleluya! Tuvuge gutyo gatoya, tuvuga ngo ubuntu bw'Imana nibwo bwatugize abo turi bo, ubuntu bw'Imana nibwo bwaduhaye iki gihugu. Haleluya! Imana ni nziza ntituzayivaho. Ni Yesu mbikesha, abana banjye mfite we. Ni Yesu mbakesha, amahoro tugenda nawe. Ni Yesu tuyakesha, ibyishimo tuzuye. Ni Yesu tubikesha we. Wanyeretse ineza, ineza, wanyeretse ineza, wanyeretse ineza, ineza.
Amen.